Mwiriwe inshuti zanjye bavandimwe banjye, mfashe uyu mwanya kugira ngo mbaganirize ibintu nize uyu munsi cyangwa se ibintu nabonye dukwiye kwitaho nk'abantu, dukwiye kureba tukabiha n'agaciro cyane. Ndagusabye basi wubahe uyu mwanya, wubahe na mesaje yanjye ngiye kuguha, umbabarire iyi mesaje uyumve yose irangire, niwumva ari ingenzi kandi ubisangize n'inshuti zawe. Turi abantu ntabwo dukwiye gusiga isi uko twayisanze. Umuntu nicyo kiremwa cyagiriwe ubuntu bwo kugira ubwenge bitandukanye n'ibindi biremwa. Sinzi niba hari ibindi biremwa nabyo byiyumvisha ko bishobora kuba bifite ubwenge nkatwe, cyangwa se byumva nabyo ari byo biremwa bifite ubwenge nk'uko natwe tubyiyumvisha. Ariko basi ubwenge twahawe reka tubukoreshe muri ubu buryo bugirira akamaro abandi bantu muri rusange, bugirira akamaro isi yose. Mu by'ukuri hari abantu birata ubuzima, ukirata ko uba uteye neza, ukirata ko uba uri inzobe, ukirata ko uba uri umukire, ukirata ariko ukirengagiza ko ibyo bintu byose uri kwirata ari umubiri. Ibyo bintu nibyo nshaka ko twigaho twese. Nongere mbikubwire, ndakwinginze basi ntubyumve kuko ari ibintu biri fani cyangwa se ubyumve nk'ukundi kuntu. Wubahe kino gihe gusa, wowe ubitega amatwi ubyumva. Uyu munsi nagiye kwa muganga mu bitaro by'i Nyamata muri ADPR, ngenda ngiye gusura umuntu, umusore w'inshuti yanjye. Ejo bamukubise ibuye, ejo bundi yego bamukubise ibuye baramukomeretsa mu mutwe cyane. Yagiye kwa muganga ari muri koma, atumva nta kintu na kimwe azi, nyine by'umuntu wagiye muri koma. Byabaye ngombwa ko uyu munsi njya kumusura. Hagiye ngezeyo bibanza no kugorana cyane ko tumugeraho, ariko tuza kumugeraho. Mu by'ukuri hari abantu bagira ibikorwa by'urukundo, bajya gusura abantu kwa muganga bakigwa mu mwanya wabo bakagerayo. Ariko uyu munsi nize ko nta muntu n'umwe nashinjije, nta n'uwo najajinze imyitwarire ye, ariko uyu munsi natekereje ko hari abantu bashobora kuba bajya gusura abarwayi kwa muganga ariko imitima yabo atari iri. Ugatekereza ukavuga reka njye kwa muganga gusura kanaka, umunsi yavuye mu bitaro atazavuga ngo sinamusuye cyangwa se akabibona nabi. Wowe ukajyanwa n'iyo mpamvu yo kugira ngo umunsi yavuye mu bitaro bitazateza ikibazo, utagiye kumusura kuko arwaye cyangwa se ameze nabi akeneye ubufasha bwawe no kukubona. Wowe ukajyayo gusa kugira ngo nava mu bitaro atazakuvuga nabi, atazavuga ko utamusuye. Ukajyayo kubw'iyo mpamvu, ntugende w'umutima uguhamisha ko ugiye kumusura. Ibyo bintu nibyo nabonye uyu munsi. Ageze kwa muganga nsanga hariyo undi musore w'umumotari nawe nzi, yavunitse akaguru. Iyi ni true story, kuko ntashaka kumushinga amazina y'abo bantu, ariko iyi ni true story. Byabaye uyu munsi ku wa gatandatu. Nasanze uwo mumotari w'inshuti yanjye nawe nzi, yari anaziranye n'umuntu nari ngiye gusura nawe, yavunitse akaguru, yakoze impanuka. Izi moto twitegera tugendaho, yavunika akaguru ke nasanze baragahambiriyeho akabido ko tuzi nka 15 kuzuyemo amazi. Ako kaguru ntabwo kagomba kubuja, bagahambiriyeho akabido karimo amazi. Ikibazo namubajije mbese bakubwiye ko basi akaguru kawe kazasubira ku murongo? Arambwira ngo oya, babwiye ko nzajya i Kanombe, bashobora kumutransfera nkajya i Kanombe. Byanteye ubwoba, ndikorakora ahantu hose numva twese. Ariko basi ndavuga hari ikintu mbonye, hari n'ibindi ngiye kwiga. Nakomeje ndagenda mvugana n'uwo nari ngiye kureba ukuntu ameze, nsanga ameze neza.
arimo arakira. Yambwiye ati bitarenze umunsi umwe nshobora kuba nataha, dore inkuru nziza kuri njye kuko nari ngiye kureba ukuntu meze, ariko mu by'ukuri natashye n'ubundi umutima wanjye uremerewe cyane bitewe n'abandi bantu basanze. Amagambo nahambiriwe niyo yampaye inyigisho, ni nayo yatumye numva ngomba gufata uyu mwanya nanjye nkagira abantu basibwira abemera kuntega amatwi bakumva. Yambwiye ati Lucky, najyanywe ku kirwa Iwawa ndafungwa. Nafungiwe no muri gereza yo ku Ruhuha igihe kinini cyane, ariko nta kintu na kimwe nigeze nkigira nk'ibintu nigiye muri ibi bitaro maze kureba no gusubiza ubwenge ku gihe. Yambwiye ngo ibi bitaro byanyigishije cyane kurusha ayo magereza yose nafungiwemo. Ibi bitaro nibyo byatumye numva ko ngomba guca bugufi, ibi byatumye numva ko ngomba kugabanya ubusazi bwose nagiraga muri njye. Ni umusore w'umusazi pe, ni umusazi, ariko nawe ibisazi byo wagira ngo afite ahantu abikura si ubyitera. Ariko basi Imana ishimwe kuba yumvishe ko agomba gusubira hasi agatuza akaba nk'abandi. Bamukubise ibuye kubera urugomo, ariko we yari gukiza abantu, usibye ko nawe nyine atari umuntu woroheje, ariko Imana ishimwe kuba yumvishe ko yize. Yambwiye ati naje hano Lucky nkumva ntabona, nta kintu na kimwe nyine kijya mbere napfuye. Nongeye gukanguka mbona nambaye bandana mu mutwe n'ibipfuko bingana gutya, mbona iruhande rwanjye haryamye umusaza udafite akaguru, bamuciye akaguru ategereje gukira ngo atahe, gukira igisebe. Nikozeho bambwira ko bandoze ahantu ibuye ryankomerekeje bankubise. Ndebye abandi bantu turi kumwe, ndebye n'uwo mugenzi wanjye w'umumotari nawe bari baziranye, aravuga ngende muzima. Aratekereza aravuga ngo byanze bikunze hari abantu bari kwirata ubuzima bari mu muhanda bari kugenda bumva bameze neza, bumva isi bayifite. Abasore bashyize amapantaro kabisa down wambaye ibyo bita pocket. Ni umukobwa uri kwikaranya mu muhanda wambaye ikanzu ya patine, ari kwirata umubiri. Mu kanya gato ashobora kuba aryamye ku iki gitanda aryamyeho. Ibyo bintu byambayeho ntashye, ariko byabaye ngombwa ko ndara kwa muganga kandi ntashye wanjye. Hari umuganga wari uri kubitaho, arandeba arambaza ngo ese umuntu ufite ikibazo, guhangayikishwa n'aba bantu bazima uri kureba hano? Ndamubwira muganga, abantu bateye ikibazo ariko ntabwo nababajwe n'ubusa, birahangayikishije pe. Arambwira ati so nkujyanye muri morgue ukajya kureba abantu bari kurira babuze ababo, byo wabitekerezaho iki cyangwa wakwifata ute? Arambwira ngo muri morgue harimo abantu utamenya niba bari inzobe, utamenya niba bari ibikara, harimo abantu utamenya niba bari abakire, harimo abantu utamenya niba bari bateye neza cyangwa bateye nabi. Imibiri yabashize, buri iki wirata umubiri, buri iki wirata umubiri wowe. Kuki ahantu uvoma ubundi gutya by'ahantu bwawe, kubera iki wikwirata umubiri? Ntabwo ukwiye kwirata umubiri. Mfite ibintu byambabaje byankoze ku mutima, ndumva bimpaye guhinduka muri njye. Uri aho ngaho uhangayikishijwe n'uko umukobwa mukundana yakwanze, hari umuntu uhangayikishijwe n'umuntu afite uryamye ku bitanda kwa muganga, uhamaze amezi arenga 2, wahamaze imyaka n'imyaniko. Wowe wababaye urimo urarira kubw'iyo mpamvu gusa. Ntabwo ushobora gufata umwanya ngo ujye kwa muganga unagure n'ikarito y'isabune mu gihe ubifitiye ubushobozi, ngo buri muntu umuhe umuti umwe w'isabune. Ahubwo amafaranga ufata urayashora mu bintu bidafite umumaro, bidahesheje Imana agaciro. Umunyabyaha udafite ahahise he? Nta munyabyaha udafite ahazaza he, sorry. Nta n'umukiranutsi kandi udafite ahahise he. Ibyo duhuriyeho twese turi abantu, tugomba kurangwa n'ubwenge bw'Imana.